urimo guhuza na Rusi mushiki wawe Cyane. ubwo mpise ntsindwa rwose ntaburanye nuko nguko bimeze. Je suis David depuis bwiza.com. Tiwa oublié mon nom, mon cher ami super manager. Donc est-ce que c'est possible, on peut parler? Super manager. Bonjour. Je m'appelle David, tu me connais quand même. David, est-ce que tu peux me rappeler parce que je ne peux pas, je ne peux pas te rappeler. Tu peux me rappeler parce que C'est David. Vous êtes où? Je suis David depuis bwiza.com. Tu as oublié mon nom, mon cher ami super manager. Donc est-ce que c'est possible, on peut parler plus tard parce que maintenant je suis occupé. Oh, c'est ça le problème. Comme on soir peut-être, on peut faire la conversation bien. Super manager, uyu munsi hari ku munsi wa francophonie una nk'amasegonda 30 n'impamvu nguhamagaye ariko gato cyane ndakumva kabisa sibyo? Uri mu bantu nkunda kuganira nawe n'iki byose ariko ikintu cyo gukoresha igifaransa tuzi ko amateka yawe wakuriye muri Tanzania n'iki gato cyane turi no mu kiganiro icyo kintu byagenze gute super manager kugira ngo kitaza kubibanga rwose kugira ngo icyo kintu nuko ururimi rw'igifaransa impamvu nahisemo kurwiga ntabwo nari mbizi ko ari umunsi wa francophonie ku isi kandi murakoze kuba mumbajije parce que vraiment la langue française c'est une langue internationale et comme moi comme un genre de joueur comme un genre qui structuré beaucoup ce n'est pas seulement ici au Rwanda ou bien en Afrique même aussi en Europe au monde oui je structure beaucoup comme vous savez je dois quand même étudier cette langue parce que je dois utiliser est-ce que quand je suis peut-être quand je suis dans un pays où on parle la langue française je dois adapter moi-même. Je pense que tu comprends ce que je dis. Est-ce que tu as appris la langue française ici au Rwanda, en Europe, en Tanzanie? Donc, quand dans quelle année que tu as appris la langue française? Oui. J'ai commencé à étudier cette langue quand j'étais très petit, parce que après le génocide, après le génocide, en 1994 ici au Rwanda, nous étions réfugiés quand même en Tanzanie, comme vous savez, oui. Mais quand vous retournez quand nous retournions chez nous au Rwanda, à ce moment, je pense que le système qui était ici au Rwanda était le système francophonie. Vraiment. Moi, j'étais très petit, j'ai commencé à étudier cette langue peu à peu. C'est comme ça que j'ai appris j'ai obtenu la langue française. L'occasion de connaître cette langue. Alors, donc, tu parles bien le français, tu écris bien le français, c'est vraiment... Je peux écrire. Mais heureusement, à cause on a déjà changé le système, mais je peux écrire, je peux comprendre aussi l'actualité, les informations, je peux faire une conversation avec les Français, les Françaises, pas de problème. Mais malheureusement, je ne peux pas parler comme un Français parce que moi je suis le Rwandais et l'autre chose, j'étais né dans un pays où on ne parle pas la langue française. Est-ce que Super Manager, tu peux nous donner un peu de rendez-vous, tu peux accepter de rencontrer face to face le bwiza.com et Bwiza TV? Pas de problème vis-à-vis comme mardi, je suis prêt. Oui, mardi, la semaine prochaine, on peut rencontrer et on parler beaucoup. Ok, on est ensemble. Merci beaucoup. Merci beaucoup à vous. Vive la langue française. Merci Super Manager. Que Dieu te bénisse. Merci. Uyu munsi rero ni umunsi wa francophonie nshuti mukurikiye Bwiza TV ndetse na bwiza.com nkuko turi bubigaruke mu kiganiro isanzure tugiye kuganiraho muri aka kanya bityo tukaba twifurije umunsi mwiza aba francophone wese aho muherereye mu mpande zitandukanye z'isi turi burebe mu buryo bwimbitse amateka ya francophonie duterera akajisho ku gihe francophonie yatangiriye cyangwa se ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa turebe ibihugu bimwe na bimwe byagiye byiyunga kuri uyu muryango byatangiye ari bingahe watangijwe nande watangiriye hehe ikindi kandi aho byadukundira byanashoboka yuko turi bukomeze kugerageza kuvugisha abantu
benshi cyangwa bamwe bakoresha ururimi rw'igifaransa mu buryo ubu cyangwa ubundi mu kazi kabo ka buri munsi, baba bari hano baba bari hanze, biraterwa nuko amasaha n'uburyo bugenda budushobokera. Rero Denis, nkaba ngira ngo nawe uri umufrancophone niba ntibeshye. Tu es un vrai francophone, n'est-ce pas? Tiens, je suis francophone. Tu es francophone. Oui, et tu aimes le français? Of course. Est-ce que tu as appris la langue française aussi? Comment quoi je posais la question chez Super Manager? À l'école. À l'école? Oui, c'est à l'école. D'où exactement? Si tu veux bien savoir, j'ai fait la littérature. La littérature, ok. C'est ce qu'on appelle la lettre? La lettre. Jadis, yeah. Ça veut dire que j'ai étudié le français, l'anglais, le swahili. Tu parles aussi le swahili? Ce que je ne savais pas que tu parles le swahili. C'est-à-dire qu'à la fois prochaine, tu t'abongas dans le gars qui swahili, n'est-ce pas? Ndiyo sana. Ok. Tu as appris aussi que la langue française est agréée dans ce moment dans la communauté est-africaine, n'est-ce pas? Oui. Uyu munsi rero turi mu kiganiro kiri bwibande ku mateka ya francophonie. Nkuko munabizi kandi ni ishema rikomeye cyane yuko uno mwaka wa 2021 ndumva n'umwaka ushize niba ntibeshye twagiye tugira iminsi nk'iyi ngiyi, noneho dufite umuntu uyoboye umuryango wa francophonie, Madame Louise mushiki wabo ari n'umunyarwanda. Urumva ko ni akarusho. Denis, urabibona ute? Ni umunyarwanda kandi umujyanama we uwo bita conseiller principal nawe ni umunyarwanda. Conseiller principal we ninde kandi? Nyaruhirira we wa mudogiteri? Yego. Oya, ntago ari umudogiteri w'umuganga witwa Nyaruhirira, ariko ntabwo ari we. Nundi ahubwo umunyarwanda witwa Nyaruhirira w'umudiplomate. Desire Nyaruhirira niwe conseiller principal muri politique na diplomasi w'umunyamabanga mukuru wa OIF. So noneho rero reka wenda duse nk'abavuga ngo watunyuriramo muri makeya, ndumva amateka ya francophonie mu buryo buri soft, tukaza kujya ku gifaransa na francophonie mu buryo bwihariye mu kanya, tukaza kureba challenges zigenda ziboneka ku rurimi rw'igifaransa mu karere mu Rwanda by'umwihariko. Denis, ubwo ngubwo wadufasha tukareba francophonie yatangiye ryari, francophonie yahereye hehe, ubundi kandi hari n'ikintu umuntu yavuga. Ubutaha tuzagerageza gukora ibiganiro bya live streaming, aho tuzaduha n'abantu umurongo wacu wa telefone bakaduhamagaraho. Nubwo bwose turi bugerageze gukomeza kugenda tuvugisha abantu cyane cyane bagiye bakoresha ururimi rw'igifaransa mu kiganiro cyacu. Rero amateka ya francophonie, uyu muryango wa francophonie uteye gute, ugizwe n'ibihugu bingahe? Yego. Ndumva wakutumanya muto yawe kubidusubiramo. Yego, umuryango ugizwe n'ibihugu 48 na za guverinoma. No kuvuga ngo ni ibihugu 54 biri membre byuzuye. Hakabaho ibihugu 7 biri membre associé n'ibindi bihugu 27 birimo nk'indorerezi, abo bita observateur. Byose hamwe rero bikaba 88. Uyu muryango rero washinzwe nk'uko nyine twabitangiye tuvuga ku itariki ya 20 Werurwe hari mu 1970. Ushingwa bigizwemo uruhare n'abayobozi b'ibihugu barimo Léopold Sédar Senghor wahoze ari ayobora Senegal. Uyu mugabo akaba yaravuzwe mu bantu b'abahanga cyane babayeho mu mateka y'Igifaransa, ndetse ngo ku buryo buriya amagambo agize inkoranya magambo niba ari Grand Larousse niko bayita. Kuki titwa Grand Larousse kandi manumva yola iriho nta wamenye Igifaransa kiragoye. Léopold Sédar Senghor rero yari perezida wa Senegal, yagize uruhare rukomeye mu guteza imbere akademi y'Igifaransa, ndetse binavuga ko ashobora kuba turaza kubireba niba yarayoboye sinamenya, ariko amagambo menshi akoreshwa mu Gifaransa yaba yarabaye inventé n'uyu mugabo. Ndetse mu Gifaransa muri kiganiro cyacu turi bugarura amagambo cyane yo kuvangamo Igifaransa no munsi wacyo. Ntaze kugira ngo twatanye gukomeza. Rero niho warugeze uvuga ku bantu bawushinze, binashimishije cyane. Denis, wenda tukira hanga abantu bamenye yuko bamenyana ko yuko uyu muryango mu bigaragara yuri bye filosofi yawo n'ukuntu wabayeho. Ikintu gitangaje no kuntu ubona inspiration y'uyu muryango ituruka ku banyafrika atari n'igitekerezo cy'abafaransa cyane, kuko wanashingiwe mu gihugu muri Afrika muri Niger icyo gihe niyo nama abereye. Usibye rero Sédar Senghor wabigizemo uruhare harimo na Habib Bourguiba nawe wahoze ari perezida wa Tunisia, uwo bita Amani Dior wari perezida wa Niger nyine, hakaza n'igikomangoma Norodom Sihanouk cyo muri Cambodia. Buriya muri Cambodia naho bakoresha Igifaransa. Muri Cambodia bakoresha ururimi rw'Igifaransa. Tubonye rero ko uyu muryango Habib Bourguiba ni umugabo nawe uzwi cyane muri aya mateka y'Igifaransa, yayoboraga igihugu cya Tunisia. Ariko kandi twibukiranye yuko nk'uko bigaragara
ibihugu byagize icyo kintu, byagize abantu b'inkomarume mu gushinga umuryango w'abafaransa uvuga igifaransa wa OIF, niba ariko nabyita umuryango wa francophonie, niba ariko witwaga mbere simbizi, turaza kubireba, ubona ko bari muri koloni none y'Ubufaransa, ku buryo wavuga uti ntawamenya niba hari amakuru ari butwereke turahareba, n'ukuboko k'Ubufaransa ntabwo kwari kubuzemo, ni kwaburamo. David rero umwanya tuzi, uyu mwanya Louise Mushikiwabo ariho w'ubunyamabanga mukuru, uriya wari uzi ko washinzwe muri 1997 nyuma y'imyaka 27 umuryango ushinzwe. None se mbere y'uwo mwaka umuryango byari bimeze gute? Hari icyo bita Agence de Coopération Culturelle et Technique, niyo yari ifite umunyamabanga, ni nk'aho ariyo yari iyoboye umuryango. Iyo agence yari agence française y'Abafaransa, yari ya francophonie cyangwa se yari departement ya francophonie ishinzwe ibyo ngibyo. Niyo rero yasaga nk'aho iyoboye umuryango muri rusange, yari iyobowe n'umunyakanada Jean-Louis Roll. Kuva rero muri 1989 kugeza ubwo hazagaho nyine uriya mwanya w'umunyamabanga mukuru muri 1997, uhita ujyaho bwa mbere uwo bita Boutros Ghali, yabaye n'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye, baramuzi uyu muryango. Uyu mugabo Boutros Ghali, iri zina rye ryakunze kuvugwa cyane mu bihe bijyanye na politike n'amateka y'u Rwanda rwanyuze mu myaka za 90. ushobora kutwibutsa igihe yatangiriye ngo ako kazi, kuko yagaragaye muri 1997, ubwo ni nyuma yo kuva hari ku bunyamabanga bukuru bw'umuryango w'abibumbye, kuko tuzi ko ashobora kuba ari wari uri kuri uyu mwanya muri 1994 muri iyo myaka. Ubwo rero nawe wabaye umunyamabanga mukuru wa mbere wa francophonie. Niba kubwira amateka ya francophonie n'u Rwanda ndetse mu buryo bwihariye, ukumvamo izina rya Boutros Ghali, nkoresheje iyi mvugo ntihagire umveba wavuga ko uyu mugabo ari mu bantu bazonze diplomasi y'u Rwanda muri ubu buryo bwa francophonie, ntabwo naba nkubeshye. Ashobora no kuba ari mu bantu bashobora kuba twanavuga ko mu buryo ubu cyangwa ubundi ashobora kuba yaranateye kugira bamwe ko bagira frustration, ibintu nk'ibyo ngibyo. Boutros Ghali ari mu bantu bagarukwaho, mu bantu batagendanye neza na diplomasi y'u Rwanda yitwaje uburyo ubu cyangwa ubundi, cyangwa se bikaba byari bifite umuzi no guhera igihe yari akiri umunyamabanga wa Loni mu mukuru. Kuko urumva nubwo atari cyo twarimo tuganiraho, iyo uyobora Loni uva mu gihugu runaka, kandi nk'Ubufaransa bwari bufite ukuboko mu ntambara yaberaga mu Rwanda, urumva nyine Boutros Ghali afite ukuntu yahitaga yinjiramo tu ageze muri francophonie birakomeza rero tubwira. Uwo mwanya rero yawubayeho awusimburwaho, ndavuga ubunyamabanga bukuru bwa francophonie, yasimbuwe na Abdou Diouf nawe wahoze ari perezida w'igihugu cya Senegal. Yego, aba umunyamabanga mukuru wa francophonie guhera ku itariki ya 1 Mutarama 2003. Yaje rero kongera gutorwa ku itariki 29 Nzeri muri 2006 kuri manda ya kabiri mu nama yari yabereye i Bucharest, ni muri Rumani. Hanyuma yongera atorerwa indi manda mu bihumbi, urumva ko yamazeho igihe kirekire, mu 2010 mu nama ya francophonie yari yabereye Montreux. Ubwo iyo manda yo yaje kurangira ku itariki 31 Ukuboza muri 2014. Abdou Diouf urumva abantu baracyamwibuka cyane, yamaze imyaka 11 kuri uyu 11, kandi no mu gihe yamaze ari perezida wa Senegal, nawe urumva kamemo n'umuntu ukiri mu mitwe y'abantu cyane, kuko Abdou Diouf ku rubyiruko ruri ubu ngubu cyangwa generation ziri ubu zabe ziri avance ziri hagati, ni umuntu uzwi cyane ni izina rizwi cyane ko uyu mugabo ashobora kuba nawe yari umuhanga, ari umuntu ashobora kuba yarayoboye Senegal mu buryo ubu cyangwa ubundi butekanye, ku buryo n'abasenegal bafite ukuntu bamwibuka cyane rwose. Ubutegetsi bwa Abdou Diouf nanjye ndamutekereza, tukiri bato twabonaga Abdou Diouf umugabo wari muremure cyane, udusatsi tw'imvi wanarebaga gutya ari uko ukabona ameze neza cyane Abdou Diouf. Ubwo rero avuyeho muri 2014 yasimbuwe ni mu nama nyine yabereye no mu gihugu cye i Dakar. Yasimbuwe n'umunyakanadakazi Michel Jean, ntekereza ko ari nawe Louise Mushikiwabo yasimbuye. Nibyo, niwe rwose yatangiye akazi ke muri Mutarama 2015 kugeza muri 2019. Ubwo Louise yamusimburaga, Louise Mushikiwabo nawe akaba yaragatangiye muri 2020 ku mugaragaro muri Mutarama. Yes, abo rero ni abanyamabanga wari wakomoje no ku bihugu byaba bigize uyu muryango cyane, twabinyuramo kugira ngo twumve ibihugu bimeze gute. Ndabona hano ku rutonde rw'ibihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza bigize francophonie, bagiye bavuga umubare w'ibihugu bakavuga n'abaturage babituye, aho igihugu cy'Ubufaransa kiza ku mwanya wa mbere n'abaturage benshi bakoresha ururimi rw'igifaransa bageze kuri
miliyoni 60, noneho Canada harimo miliyoni 7. ni ukuvuga ngo Canada buriya nabo bakoresha igifaransa n'icyongereza. ndumva Canada n'u Rwanda turaza kureba n'ibindi bihugu, nibyo bihugu bizwi ko ari ibihugu biri bilingue cyangwa bilingue bikoresha igifaransa n'icyongereza biri muri OIF, biri muri francophonie. nko muri Canada intara imwe iriya ya Montreal niyo ikoreshamo igifaransa, iri ifite umurwa mukuru wita Quebec, niho hakoreshwa ururimi rw'igifaransa. aba Ottawa bakoresha English. Ububirigi nabwo rero bufite abantu bagera kuri miliyoni 4 bakoresha igifaransa, no hariyo izindi ndimi. Ese abawaro n'abafurama sinzi neza, ubanza abawaro aribo bakoresha igifaransa cyane, cyangwa igifaransa iyo kigeze mu Birigi kirabahuza abawaro n'abafurama bakavuga rumwe no bakoresha igifaransa. Wenda niba hari icyo bizo babitubwira cyangwa tukazabicukumbura nyuma, ndumva twazabireba. ariko icyo nzi cyo gishoboka nuko abawaro aribo bashobora kuba bari mu bantu bakoresha igifaransa cyane mu Bubirigi. Abantu bo mu Bubirigi badukurikira ubwo bazabidufasha barebe niba wenda hari icyo wenda baba babiziho. Tukireba rero ku bihugu bigize francophonie, turasangamo ibihugu byo ku migabane itandukanye, aho tubona nk'iyo Canada iri ku mugabane wa Asia, Amerika ya ruguru nako, tukaba tubona Ubufaransa buri ku mugabane w'Uburayi, Ububirigi buri ku mugabane w'Uburayi, Ubusuwisi nabwo burya ngo n'aba francophone rero. Nabo bafitemo miliyoni 2 z'abaturage bakoresha igifaransa. Hakurikira rero ibihugu byo muri Afurika urebye, harimo za Congo Brazzaville, harimo za Congo Kinshasa, harimo za Cote d'Ivoire, harimo Madagascar, za Cameroon ariko nayo nkuko twabivugaga tuvuga kuri Canada n'u Rwanda, nayo ni bilingue kuko Cameroon nayo ikoresha ururimi rw'icyongereza ikanakoresha ururimi rw'igifaransa. ubwo urumva twari twavuze ibihugu biri kugura na Cameroon yiyongereyeho. Tugakomeza kandi tubona ibihugu nka Burkina Faso. Muri aka kanya hari inkuru nahoze ndeba, inkuru isohotse mu kanya ku kinyamakuru Tarifa.rwa, bavugaga ukuntu noneho ngo muri Burkina Faso ngo barimo gutera urwenya ku bintu bijyanye na COVID-19 ariko bakoresheje igifaransa, ariko icyarimwe ngo bakanabikoresha mu buryo bushobora kubarinda stress. Tubaye nk'abavuga ngo wenda kabe nk'agaciyeho twari turi ku rutonde rw'ibihugu bigize francophonie. Hano wumvise ariko ko wumvise ko hari ijambo ngo ryongeye mu magambo y'igifaransa ryaturutse mu Rwanda. Denis, icyo jambo ntago ndabyumva. None se nta kuntu wenda umuntu arakubwira ikintu muri no minsi akavuga ati ariko ibyo bintu mbwiye ni ukuri cyangwa uratekinitse? Rero wize mushiki waretse gutangaza yuko ijambo technique ridasanzwe mu gifaransa ariko ubu ngubu ryo ryemewe mu gifaransa mpuzamahanga. Nibyo ariko ukuntu yabisobanuye agasobanura ko akabisobanura mu buryo busa nka synonyme ya débrouillard, ngo yo kwiyaranja ukaba wagera ku kintu utashoboraga kugeraho mu buryo bworoshye ariko ukakigeraho. Ariko je nareba mu gisobanuro philosophique cy'ibyo abantu batekereza numva bya binyuranye, nuko wenda muri aka kanya ntabona uko wenda mbimubaza, ariko njya mbona ahubwo hanze abantu bakoresheje mu gutekinika nko kubeshya n'ubundi ntango wantekinitse wambeshye wagize gute. Donc débrouillard kwiyaranja na technique no gutekinika uko usanzwe ubyumva mu philosophy n'imitekerereze y'ibyo twumva hanze hanga urumva bijya guhura cyangwa yewe numvishe gutekinika mba numva ari nko gupfundikiranya utuntu kugira ngo ikintu kuramo cyo kugutabara urimo guhuza na Rusi mushiki wawe. Ubwo mise ntsindwa rwose ntaburanye nuko nguko bimeze. Ubu ngubu ushobora kuvuga uti mon ami Denis, qu'est-ce que tu es en train de technique pour arriver à interrompre ikintu achievement wari wagamije kugeraho. Ubu rero wasanga turimo tunatekinika se turimo tugeza abantu inkuru muri aka kanya nabyo hari wabifata muri rero Burkina Faso. Iyi nkuru ya Tarifa.rw haraho yavuze ngo muri no minsi ubu ngubu yo umuntu agiye gushyirwa muri confinement, urumva babikora mu rwenya bakavuga ngo il y a une personne qui va être covid. Donc verbe covid no kuba waba ufite ikibazo cya COVID-19 bo ngo babigenje batyo. Ni inkuru ivuga ngo kandi mu buryo bw'urwenya, ariko kandi ngo abantu baho bakabikora mu buryo bwo gusa n'abaruhura umutwe, cyangwa se icyo umuntu yakwita kwimenyereza kubana na COVID-19 ariko bitari kuyizoya. Urumva en fait mu buryo bwo kuvuga ngo iyi ni indwara, iki ni icyorezo kiri ariko twabana nacyo gute
kandi urumva harimo n'uburyo bwa vulgarisation cyangwa se mobilisation ku bijyanye n'ibintu bya covid-19 ibintu nk'ibyo ngibyo ariko abantu bakoresheje iyo wavuze kuri umuriterere bakoresheje uburyo bw'ubuvanganzo hamwe wenda hatabura n'umuntu utaruzi bya covid akabyamvura mu kisa na blague ariko kiganisha ku kuri kwa covid. Aha rero ngubu Denis ubu ngubu nta kwirirwa bitesha umwanya ngo umuntu ngo urabona ngo umuntu ngo yarwaye corona ngo yari contaminé par le virus de corona. No, baravuga ngo iya ni personne qui a été covid aujourd'hui affaire igahita irangira. Saho kandi bigarukira saho bigarukira ngo iyo mvugo yabo bayishakiye izina baravuga ngo c'est une expression covid. Urumva hano rero umuntu batanze urugero ngo witwa ngo Frederic Tindano ngo yagize ati muri iki gihe iwacu iyo umuntu ashaka kuvuga ko nta kintu kiri mu mufuka we mbese ko agafaranga kabuze avuga ko les poches sont confinées. nta kintu kikigeramo nta n'ikikivamo mu yandi magambo. Noneho ngo umuntu yaba ari mu bantu b'abagabo yabuze icyo avuga kwa kuno umuntu arya indimi akabura icyo avuga ngo bakamuhimbiraho rwose bakamwoteraho bakamugiraho urimiro bakavuga bati ariko waruzi n'ubundi ngo umuntu ngo ari muri le confinement bical total. Umunwa wababaye wabuze icyo uvuga mbega noneho cyangwa se ngo kwa bakavanga iyo abantu bajyaga impaka barimo kujya impaka bagifite icyo bavugaho ku ngingo iri kuvugaho ngo kumva ngo umuntu abwiye mugenzi we ati je porte le masque kuvuga ati amagambo abaye menshi nta bintu byinshi byo kuvuga. Tujye ku yindi ngingo rero on va pas porter le masque à propos de iki kiganiro turimo kuvuga twacyukivuga ku bihugu rero reka n'ubundi tubisoze twihuse aho twari tugeze ku gihugu cya Cameroon tuvuga ko nacyo ari bilingue twavuze na Burkina Faso hari ibindi rero bihugu birimo bya Albania zo bita za Andorre za Armenie mu minsi ishize yavuzwe no mu ntambara ndetse n'inama ya francophonie Louise Mushiki wabo yamugejeje ku buyobozi niyo yabereye. Uribuka ko abantu bahamiriza neza cyane bashayaya na Louise Mushiki wabo yashaye muri uriya mujyi mukuru wa Armenie umujyi wakunze kuvugwa cyane muri ariya matora ndetse kamera nyinshi z'isi zikaba zari zerekeje Yerevan muri Armenia. Twari tugeze rero ku gihugu cya Armenia tugeza Kongo twazivuze za Bulgarie Benin ni igihugu cy'abafaransa cyane kabisa kwa perezida Coton nibyo ni Coton arya birashoboka niba ntibeshye turaza kubireba cyangwa se twanabigarukaho mu buryo bwihariye. Cap Vert nayo iri muri francophonie. Chypre Burundi nabwo ntibwaburamo Burundi ntabwo bwabura kandi ku buryo abahanga bemeza yuko turi bubirebe uze kunyibutsa uti ibyo tureba ni biki reka bene bivuge ku kibijyanye n'u Burundi cyangwa tubijyanire icyarimwe. Abahanga bavuga ko muri ubu buryo bwa francophonie hari ahantu usanga ikintu umuntu yagabanyamo nk'ibyiciro bibiri abo wakwita les vrais francophones les francophones francophonisés urumva noneho hakaba n'ahantu ugenda Denis nko mu gihugu cyacu rwose impamvu uvuze n'u Burundi kavuga utese Denis uretse nk'abasaza ba kera bizi ikintu bitanga ngo ni matende d'Afrique koko uretse mu buryo bwa administration ubu cyangwa buriya ese kwigisha nabyo byagiye bibamo ibibazo turi bibere kuri challenge zagiye ziboneka koko ubu turi u Rwanda ruri francophone koko ku buryo wajya Nyabumato ukavuga igifaransa bigavamo ukajya Nyarupfubira ukavuga igifaransa bigacamo uretse nka super manager wiyaranje nk'urubyiruko nk'uko twabivuganye mu kanya akiyubaka muri w'igifaransa turanamushimira cyane muri aka kanya urareba ugasanga hari igihe usanga hari ibihugu bifite kuvuga ngo biri mu rurimi ngibi ariko bitari active cyane rwose. David ufashe nk'urugero rwa kino gihugu bita Central Africa uzumve amakuru avayo cyangwa amanterview yakorerwayo uzasanga nta muturage wawo undi wikorera imizigo akoresha igifaransa yakoresha igifaransa. Rero nituvuga ngo turi muri francophonie turi muri anglophone rwose tujye twicaho n'akarango tubivugisha ukuri uruhare nkawe uretse nkawe mutego ubundi zino ni langue officielle ni langue zikoreshwa mu mategeko ariko mu by'ukuri ntago ari langue twavuga ko ari kure kereka yawe ugiye kuvuga uti wenda iyo ubwiye umuntu ngonzanira senkana aho ngaho wenda akaba yabyumva ariko ibyo ntago bitangaje cyangwa se nzanira ordinateur umuntu akumva ko ari computer nyine ariko ugiye kureba ugasanga u Rwanda nkoresheje iyo mvugo yanjye singira uwo nkomeretsa ntabwo rwigeze rwa francophone rwose ku buryo bufatika kuko icyo navugiye Burundi umurundi akubwira igifaransa rwose ukumva kiranoze pe abarundi baturusha igifaransa nubwo ntafite ibipimo bifatika cyangwa abakongomani cyabo nacyo kiragoye urumva uretse ko umukongomani yakwifatira nyine ukagira ngo aranakizi buryo umukongomani yanagicura icyo muri Kongo ntabwo nkemera neza ariko abarundi bazi igifaransa rwose
bazi igifaransa ariko twebwe rero kuvuga ngo tuzi igifaransa n'aba bakera bavuga ngo badutwaye igifaransa cyacu burya bari kukivuga ni bakeya n'iki cyongereza kandi turimo kuvuga nacyo nuko indimi rwose wavuga ko zagiye ziducanga zikatunanira cyane ntabwo naba mbeshye reba nkanjye mvuga indimi enye urumva ariko nanjye se nzivuga kuri pourcentage ya kangahe ubu rero nanjye nkajya ngo ndi francophone ese niba ndi francophone reka mbyemere da abantu bakurikiye Bwiza TV aho muri hose ndagira ngo mbabwire rwose ngo umuntu wumva yavuga nka interview mu gifaransa adacizwe sinzi niba na Denis uvuga ngo muri tele yayo icyo kiganiro bikavamo biragoye byo ni bangahe bavuga bati twavuga igifaransa amasaha iminota 90 igashira angaza makuru bashobora kogeza umupira mu gifaransa umupira ukarangira badatezwe ni bande kuko abantu baravuga ngo bazi indimi ibyo byongereza icyo gifaransa ibintu nk'ibyo ngibyo usanga benshi babyumva bumva izo ndimi ariko kuzikoresha no kuzumva ntabwo ari cyane noneho ukareba ugasanga umuntu aracyakeneye abantu bamutranslatingira Google Translate iracyadufasha ntacyo bitwaye ugasanga abantu bakeneye abasemuzi iyo abantu mpuzamahanga nk'ama ONG cyangwa abashyitsi mpuzamahanga baje ushobora kuba executive ushobora kuba wenda uri umuyobozi w'ikigo nderabuzima runaka nagiye mbibona ugasanga umuzungu araje kandi kutamenya indimi ibi bintu turi no ku gifaransa uyu munsi twongeye tubikangurira abantu kutamenya indimi neza bishobora kugutwara ibyashara urumva donc business yawe igahungabana kubera hari umuntu mutumvikanye mu giciro hari umuntu mutumvikanye wenda ku kintu yarakeneye umurwayi wari ugiye kwisobanura imbere ya muganga ugasanga hari ibintu avuze ibindi arategwa ibindi bivuze nabi urumva wajya kuvuga wenda indwara yo mu nda umutima ukavuga ibihaha ugasanga berekeje icyuma aho kitari wajya kuvuga ko wenda ufite diare aho bari gufata umusarani bagafata igikororwa bagafata amaraso en fait ibintu bijyanye n'indimi ni ikintu gikwiye gushyirwamo imbaraga ntitukomeze kwikirigita tugaseka ngo turaba francophone turareka turabangorophone ariko igifaransa cyaza wakiriye umukiriya gusoma catalogue iri ku kintu cy'igicuruzwa waguze ashwi uretse ko ubu ngubu haje tekinoloji yo gukoresha kamera wenda ikaba yabigusomera muri Google Translate urumva ariko Denis kugera ku rwego rwaho no gukoresha ibikoranabuhanga ry'amagugo tuvuga bigitonda abantu hari abantu giye bakunda kuko wenda ngerageza indimi bajya bambwira bati dusobanurire iki ngiki nkamubwira se nshuti yanjye uzi ko Google ufite ubu ngubu Denis ushobora gufata Jeune Afrique ntidufite Google ikinyarwanda muri Google Translate ukavuga uti ntabwo nizi igifaransa reka dukoresha ubwo buryo da nubwo buza n'ubunebwe cyane wenda mu buryo bwo kumenya indimi ariko ushobora gufata Jeune Afrique ushobora gufata Reuters ushobora gufata New York Times cyangwa The New Times yo mu Rwanda ukavuga uti ntabwo nzi icyongereza reka nkandemo nkopiye icyongereza mpite nshyira mu kinyarwanda ikaguha inkuru neza cyane The New Times yanditse no gutaramenya icyongereza ariko David no gukoresha translation ntabwo turabigeraho iriya translate ariko nayo buriya ntuzayizere ntabwo ibintu byose byakabaye ibyo unayishinze yagushuka nawe yakubwira ijambo gagukinyanyo ariko Denis ntabwo turimo gupromoting ibyo translation akozwe n'ama engine n'ama machine ariko iyo nibura ndavuga nko ku muntu wagerageza gurimi par exemple burya ushobora kuyikosora ukumva ide y'icyo umuntu yarashatse kuvuga so rero aho ngaho tukihari twarimo tuvuga ngo reka duhe pongezi cyangwa se duhe nka big up abarundi yuko muri aka karere mu bihugu bikoresha igifaransa wavuga yuko abarundi bagerageza kuvuga neza igifaransa ntago yababeshye mu gihe abandi izo mpaka zishobora kubandende bavuga bati abarundi bavuga igifaransa neza ariko abanyarwanda bakarusha kucyandika amarotogarafi n'ibintu nk'ibyo ngibyo on sait jamais wenda benshi babitubwira ariko mu bigaragara ntukiyite umufrancophone utakigerageza ntukiyite umwangorophone utakigerageza ahubwo amashuri arahari aya mashuri nayo yigisha indimi yakoresha imbaraga baza kuri za Bwiza TV tubaganiriza urumva batubwire challenge bafite n'ibibazo bafite ikindi kandi ndumva na diplomasi bigiramo uruhare hahozeho centre culturel Franco Rwanda hari hafi na Rompo ho yari yubatse barenda kuyibyutsa ariko nanone ndibaza ariko nabonye imeze nk'iyahindura ibintuza isura wenda niba kwizubakwa ari na mission yari ifite izayikomeza sinamenye igomba guhinduka byo nyine ikajyana n'igihe nago yaguma uko yahoze ariko yarafashaga noneho rero no mashuri byaba byiza niba bihari simbiza ubu amakarabu y'igifaransa agakomeza gutezwa imbere Genize muri College Saint Andre muri secondaire wasangaga abana babaga muri club z'igifaransa twarajya kuri centre culturel gusoma benshi niho twongeye kuzamukira muri rw'igifaransa tukaba twavugana ngo abantu bakomeze kugira ubutwari no kwishyira hamwe kandi na Bwiza TV na Bwiza.com dufite rubrique y'igifaransa Denis bakomeze mwiteze imbere
mujya mushyiraho dukuru nka mu cyumweru nabwo ntago ari byo icyo gihe kuri uyu munsi rwose mbakubitiye magafuka ndabaneguye Denis oya urabeshye cyane rwose ntago icyumweru cyashira watuma ndeba nkareba inkuru iheruka reba rwose singi wareba waza gucekinga inkuru ntago hajya hashira iminsi cyetse muri weekend nyine muri weekend ariko nubwo abafaransa mu byiza inkuru ziba tushaka no kusoma inkuru ntabwo ari mwe mwenyine wenda reka tutaza wenda no kubitinda ariko nicyo binatwaye kubivugaho ibihugu nka Haiti rero biri muri francophone ibihugu bya Egypte igihugu twibazagaho mu minsi itambutse tuvuga ngo kiri muri Commonwealth ariko tukibonye ko kiri muri anglophone muri francophone plutôt urakoze kumusora harimo za Djibouti za Cote d'Ivoire twazivuze zaho zari Yugoslavia na Macedonia yego no Bugiriki harimo Gabon na Guinea zombi se na Ghana buriya ni membre associé ubwo no tugeze ku bihugu biri nayo tuzayibona i Kigali nako ntago muzabera i Kigali Ghana igomba kuza i Kigali muri Commonwealth yamyitiranyije no ibihugu kari byinshi Denis Luxembourg Libani hariya ni Beirut Libani birumvikana bara n'aba francophone buzuye kabisa abantu bavuga igifaransa kiza no muri Libani igihugu cy'imisederi hanyuma Guinée Equatoriale na Guinée Bissau ya Guinée ivuga igiportugal iki actuellement suspendi Guinée Bissau ira suspense yego ntabwo iri muri suspension aziko na Republique Centrafricaine nayo iri suspendi byagenze gute na Madagascar ko muri suspendi yanga nta misanzu batanze sha manako twese turebe byarahagaritswe na Madagascar iri suspendi Mali na Maroc birimo Maurice na Mauritanie Moldova na Monaco Niger birumvikana na Qatar ngira associé na Romania kaza u Rwanda waza ku Rwanda ukajya muri Saint-Lucie Sao Tome et Principe Senegal twabivuze Seychelles Ubusuwisi twabivuze Chad birumvikana kwa Marshal Idriss Déby Vanuatu twayibonye no mu Cyongereza Vanuatu ese ubundi Vanuatu uzanshakira amateka ya Vanuatu nkabasuhuje Popote n'umuntu ukunda gukoresha ijambo Vanuatu cyane kandi twandikana mu mistambutse birumvikana mu biganiro nk'ibi ngibi tunyuzamo tukanasuhuza n'abantu bakurikira Bwiza TV n'inshuti zacu Vanuatu turayibonye tubonye Federation Wallonie cya kibazo twibazaga rero urabona ko mu Bubiligi hamwe twibazaga aba Wallon nibyo nakubwiraga nibo bantu bari muri francophone cyane Federation Wallonie ya Bruxelles ni nabo baba Bruxelles ariko hari igenge numva bavuga ngo Wallonie mbona basanga bashaka gushyira Bruxelles ku ruhande nk'ari leta yigenga itandukanye na Belgique no kubera birashoboka wenda ishobora kufite ukuntu oya cyangwa se uzi ukuntu ikibazo kiri hariya mu Bubiligi hari umuntu nigeze kumva bamuga ati ese uba mu Bubiligi ati oya mba Bruxelles wasanga ifite eta yayo yihariye tuzabaza abantu twumve wenda ndimo gushakisha undi muntu wo mu Faransa hano ariko turimo ndi buvugishe umuntu ukunda igifaransa ningira amahirwe akanyitaba kuko abenshi ntabwo nabateguje ubwo sinzi uko biri bugende tukomeza n'inkuru yacu uyu munsi iri bwibande kuri francophone wakomeza utubwira David rero twajya no ku nama ku nama zimaze kuba z'ubuyobozi bukuru bwa francophone yego nk'inama ya mbere yabaye muri 1986 yabereye i Paris yari yobowe na Perezida François Mitterrand icyo gihe yitabiriwe n'ibihugu 41 na za guverinoma iyo nama rero ngo yari igamije gushyiraho consultation ku bibazo nyamukuru by'uwo munsi icyo gihe rero yemeje uruhare rw'igifaransa nk'igikoresho kigezweho mu iterambere n'ibiganiro mbese hagati y'imico itandukanye iyo nama yabereye muri France nyine uragenda ukurikiza inama uko zagiye ziba indi nama yabereye Quebec muri Canada mu mujyi wa Quebec City muri 1987 ku bwa premier ministre witwa Brian Montgomery niba ntibeshye yego indi nayo ibera muri Senegal nta gashya kabonetse muri izo nama ngo ugende ukavugaho wenda turaza kureba ari barakarimo indi nama yo yakurikiye yabereye muri Senegal muri 1989 mu kwezi kwa gatanu icyo gihe ari ku bwa Abdou Diouf hakurikiyeho inama nanone yasubiye i Paris mu Bufaransa ikurikirwa n'iyabereye muri Mauritius muri 1993 hakurikiraho Benin Cotonou ari ku bwa Nicéphore Soglo uyu mugabo Nicéphore Soglo nawe yavugwa cyane yari perezida wa Benin nyuma ya Benin rero twagiye muri Vietnam mu mujyi wa Hanoi ni mu murwa mukuru hari umuperezida ufite ikizina none ashobora kubasha gusubira muri ribanza umuperezida ukunaniye n'uwo
sinzi ururimi ririmo, yitwa Tran Duc Long mu mujyi wa Hanoi muri Vietnam. icyo gihe rero ni nabwo Boutros Ghali yabaye first secretary general icyo gihe mu nama y'i Hanoi. niho twavuga ko hagenwe umugambi wo kugira secretary general noneho wa francophonie. Niho yimikiwe muri make nka kuri Aloise Mushikiwabo yimikiwe Yerevan muri Armenia. Nuko icyo gihe nibwo Boutros Ghali yahise aba umunyamabanga mukuru wa mbere wa francophonie. Yego. Hakurikiyeho twahise tujya muri Canada nanone mu mujyi ni New Brunswick. Yego, muri Canada. icyo gihe hariho premier ministre bita Jean Chrétien. Yego, Jean Chrétien arazwi. icyo gihe inama yibanze ku rubyiruko, yibanda nanone ku bukungu n'ikoranabuhanga rishya. inama ivuye ahangaha yagiye muri Liban mu mujyi wa Beirut muri 2002. nibyo twavuga ngo iki gihugu kirakomeye cyane ku bintu bijyanye na francophonie. Perezida wa Liban yari Emile Lahoud. Nayo ukabona ko ngo yibandaga ku bijyanye n'ibiganiro biganisha ku muco, yego, ku mico itandukanye. harimo kandi good governance no kuganira ku ishyira mu bikorwa by'itangazo rya Bamako kuri demokarasi. turebe ko uno muntu twamuvugisha. mwiriwe neza. mumeze mute muze? ni David Eugene Marshal uguhamagaye. wagushakaga. uyu munsi ni umunsi wa francophonie, twarana mu kiganiro tuganira kuri Bwiza TV na bwiza.com, tuvuga tuti Muzehe Jove no muntu ukoresha igifaransa cyane wo muri verisiyo y'igifaransa ku gihe.com, turavuga kuri no munsi wa francophonie. bimeze gute les francophones, murumva bimeze gute, murimo kuenjoyinga mute? C'est une interview ou c'est quoi? kukubaza n'ubundi turimo turaganira tuvuga tuti tukubaze nk'umuntu, uwo muntu yavuga ko umenyereye iby'igifaransa cyane. kuri uno munsi wa interview turi mu kiganiro, bimeze gute, murumva mwawijihije mute? turasubiza mu Kinyarwanda. yewe numvaga twasubiza no mu gifaransa, byarushaho kuba byiza kugira ngo bigende neza, wenda tukaza kubisobanura mu buryo bw'ikinyarwanda, kuko urumva ni umunsi w'igifaransa. reka nyine abantu bakiganiremo, nabwo ntacyo bitwaye, nubwo icyanjye ubanza ari gikeya. Muzehe Jove. Donc, on peut continuer en langue française si ça ne vous dérange pas, n'est-ce pas? Oui, écoute, tu m'appelles d'abord, hein? Laisse-moi t'appeler. rero mu gihe tutarabasha amuhamagaye. yakomeza nta kibazo. inama ya Liban yavuyemo ikurikirwa n'iyo muri Burkina Faso muri 2004. icyo gihe hariho Perezida Blaise Compaoré. inama nayo yibanze ku iterambere rirambye no gukumira amakimbirane. icyo gihe harimo kandi guteza imbere ururimi rw'igifaransa mu bijyanye n'umuco n'indimi, guteza imbere amahoro, demokarasi n'uburenganzira bwa muntu. iyo niyo muri Romania. iyo muri Burkina Faso ni bimwe mu byavugiwemo. muri Romania ubwo nayo yakurikiyemo 2006. ikurikirwa hari imyanzuro yafashwe. imyanzuro irimo ikibazo cyo kujugunya imyanda ya Abidjan muri Cote d'Ivoire. kino kibazo urakibuka? Ndakibuka. ikibazo buriya bwato bwaje butwaye ibintu bavuga ngo bari toxic waste, cyangwa se imyanda yashobora guhumanya. yego. maze ngo yari yaraburiwe ahantu ngo yajugunywa. bityo ngo biragira nyine babijyana Abidjan, ariko bitera ikibazo gikomeye cyane. iki kibazo rero kiri mu byaganiriwe mu nama yo muri Romania muri 2006. hakurikiye inama yabereye Quebec muri Canada, nyine muri wa murwa mukuru wa Montreal cyangwa se Montreal cyangwa Montreal. hanyuma icyo gihe Canada yowe na Minisitiri w'Intebe bita Stephen Harper.
hakurikiye inama yabereye mu Busuwisi muri 2010. Icyo gihe Ubusuwisi bwari buyobowe na Perezida Doris. Iyo ngiyo irangiye, indi yabereye i Kinshasa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nakomeje gutegereza kuko yabaye rwose mu gihe cyavuzwe giherutse, hari ku itariki 12 kugera ku 14 z'ukwa 2012. Amfite numvaga nyumva mu matwi yanjye hafi cyane, nkumva usura yigeraho ryari. Inama ya Kinshasa yibanze kuki? Yibanze ku bibazo, mbese yari ifite insanganyamatsiko ivuga igifaransa, ubukungu, ku bibazo by'ubukungu n'ibidukikije. Hari imyanzuro imwe yafashwe, nanone haganiwe ku bibazo byo muri Mali, urabizi n'ibibazo by'iterabwoba, haganiwe ku bibazo byo muri Kongo, nanone n'ibibazo by'umutekano muke, ibibazo by'ishimuta bibera mu kigobe cya Guinea byo gushimuta amato. Haganiriwe kandi ku miyoborere myiza, no kubyaza umusaruro inganda z'ibiti cyangwa zikora ibintu by'ibiti biva mu biti. Hakurikiyeho inama yabereye muri Senegal ariko imaze kuhabera inshuro zingahe. Urumva ko Senegal ifite amateka akomeye mu rurimi rw'icyongereza. Umuntu wavuga rero yuko bambe bw'igifaransa, umuntu wavuga ko iki gihugu cyagiye kigarukaho mu buryo cyangwa ubundi, ntekereza ko atababeshye. Iyo muri Senegal agashya karimo niho hatorewe umunyamabanga mukuru wa gatatu, wa munyakanadakazi twahoze tubona Michel Jean. Icyo gihe hari ku bwa Perezida Macky Sall. Nejo muri 2014 ku itariki 29 kugera kuri 30 inama amaze iminsi 2. Urabona ko ino nama igenda isa nkaho igenda imara iminsi 2. Nyuma y'inama muri Senegal rero, muri iyo nama kandi hari ibihugu byakiriwe mu muryango birimo Costa Rica, Mexique na Kosovo, ariko nk'ibihugu by'indorerezi. Mu gihe biriya bya Madagascar byagenze gute? Byongeye kugarurwa ibyo Madagascar na Mali, byongeye kugarurwa ku murongo, niko mbona. Twareba kuri inama yego nibyo, Guinea Bissau, Madagascar na Mali byabaye readmitted, kuko nyine aho twagendaga tubona ibihugu byagiye biwasuspend bimwe na bimwe. Yego, aha rero muri 2014 byongeye kwemerwa. Ndetse urabona ko Madagascar nyuma yo kongera kwemerwa muri 2016 yahise iberamo iyo nama mu mujyi wa Antananarivo. Ndumva ariko rw'uyu muperezida uriho Olivier Soronandrasana. Gusoma amazina muri Madagascar ntabwo biba byoroshye. Hano baratubwira ngo iki kuri Justin Trudeau muri iyi nama yazamuye ikibazo cy'uburenganzira bw'abajyamana bahuje ibitsina. Yego, bigenda gute? Bamuteye utwatsi cyangwa? Icyo gihe Canada ngo yahawe nako intara ya Ontario nawe yahawe stati yo kuba indorerezi y'uyu muryango. Indorerezi Ontario se ntabwo iri muri Canada? Iri muri Canada, ni imwe muri leta zigize Canada. Ni bya bindi bavuga gute se buriya umujyi wa Bruxelles umeze gute ko hari umuntu wabwiwe ati ngiye mba mu Bubiligi, undi akavuga ati reka kuba bafite ukuntu bifite ubwigenge ariko bucagase. Birashoboka. Na buriya muri za Espagne kuri ureba usanga intara ziriya ntara za imwe igishaka kwigenga ni iyihe? Barcelona. Wenda aho Barcelona ituruka ahubwo turaza kureba iyo ntara Catalonia nayo iri muri Espagne ariko ihora ishaka kwigenga. Ibyo byombi birashoboka, biterwa nka kuriya za Tigre zashaka kwigenga. Ni biterwa nuko umufumo w'igihugu umeze. Ndabona rero inama yo muri Armenia ivugamo u Rwanda by'umwihariko niyo yakurikiyeho nyine muri 2018, ari nayo hari mu Kwakira, ari nayo yatorewemo Louise Mushikiwabo. Yego, yabereye Yerevan mu gihugu cya hari, ariko uriya zina ry'uwo muperezida ryura rishobora Prime Minister nako Nicole Pashinyan. Waje cyane Nicole Pashinyan. Gusa mo hareba inzega yashakaga manda ya kabiri y'indi myaka 4, ariko Louise Mushikiwabo gabaho igitero cy'igitutu gikomeye cyane. Ariko ikintu cyatangaje muri inama ya Yerevan nyine ukuntu ibintu bya diplomasi tumenye ukuntu bimeze, ukuntu n'igihugu kavukire cya Michel Jean cya Canada kitari kimushyigikiye. Ibasa ako gakino ariko kumutajya mukatubwira kuvuga ngo Canada nayo yamamaje ministre w'intebe ministre Mushikiwabo ku mwanya wa secrétaire général wa OIF, kandi yari ifite uwari usanzwe awuyobora, ariko neza bamutera utwatsi neza baze kuburije ukubona n'igihugu cyawe. Mushikiwabo yari ashyigikiwe kuko Perezida Macron we ni nawe wenyine yari yahisemo.
ariko se makuru se yari amahitamo ye. biragaragara ko yavuga ngo yari choix personnel ya Emmanuel Macron, ariko kandi niwe anavuga yuko ntabwo Ubufaransa aribwo butora bwonyine, ariko se influence yabwo yabura muri francophone ibyo ntabwo byabura. Muri iyi nama rero igihugu cya Arabia Saudite cyakuyemo ubusabe bwacyo bwo kuba igihugu cy'ikinyamuryango, ubwo ibiragiye neza neza. Ariko byatewe nanone n'ukuntu cyahaswe ibibazo bitewe n'urupfu rwa Jamal Khashoggi, ni muri uwo mwaka yari amaze kwicwa. Murakoze cyane Javet. Oui, comment vous allez? En fait, félicitations tout d'abord pour la journée internationale de la francophonie. Oh bon Dieu, c'est intéressant. J'accepte vos félicitations. Merci beaucoup, pareillement. Donc, on a voulu voir comment est-ce que les francophones, surtout du Rwanda, ont réjoui notre journée de la francophonie. Est-ce que tu peux nous en parler de plus à propos de cette journée internationale de la francophonie? Bon, sincèrement parlant, je ne sais rien te dire, hein, parce que c'est une journée internationale de la francophonie, c'est vrai. Mais c'est une journée qui est atone, c'est une journée qui n'a pas été fêtée comme il faut. Les francophones, les locuteurs de français continuent à faire leur travail dans cette langue-là, c'est normal. Mais au fond, il n'y a pas de tapage là-dessus. C'est juste une fête probable assez officielle, ou alors c'est une fête qui n'est fêtée que par des sommités. Mais sinon, le commun des mortels, les gens qui travaillent dans la langue, ils ne comprennent rien, ils n'ont pas été invités, ils ne s'invitent pas non plus. Pourquoi? Parce que en fait, la promotion de la langue française au Rwanda, elle est minimisée par rapport à l'anglais. Voilà, depuis on entend même des enfants, des écoliers ou des élèves qui vous disent que la langue française, elle est difficile à apprendre. Par conséquent, ils préfèrent continuer à apprendre l'anglais qui est facile. L'anglais, c'est la langue de communication, tout marche bien. Voyez-vous? Alors, cela étant, il n'y a pas de volonté politique gouvernementale pour pouvoir promouvoir cette langue-là. Et comme il n'y en a pas, donc, vous comprenez la suite. C'est tout. Est-ce que cette perception, cette soi-disant difficulté vis-à-vis de la langue française, donc ceux qui disent que la langue française est un peu compliquée, difficile à parler, à écrire, est-ce que cette perception est réelle ou bien c'est une chose presque inimaginable selon vous, monsieur Jovin? Non, ce n'est pas une opinion forcée ou imaginée, pas du tout. C'est vrai, c'est la réalité. Apprendre le français avec ses accents, avec tout ça, sa prononciation, ça ne marche pas. Ça ne marche pas pour des locuteurs qui sont des deuxièmes locuteurs d'une autre langue. Donc, après la langue vernaculaire, et quand on apprend le français ou quand on apprend l'anglais, il y a une nette différence. Il suffit à un enfant de troisième, de quatrième primaire d'apprendre une année de français, d'anglais, et il te parlera ton anglais comme il faut. Enfin, il sera audible, quoi. Il sera compréhensif. Et son anglais sera compréhensif. Par contre, ce n'est pas possible pour un apprenant de la langue française de faire 3 ou 4 années d'école primaire et pouvoir vraiment parler assidûment la langue. C'est vraiment difficile. Non, ça c'est une réalité. Donc, et je crois que c'est pour cela que les enfants préfèrent l'anglais au français.
Est-ce que je vais, si on ne vous dérange pas, vous pouvez nous passer votre profil vis-à-vis votre carrière vis-à-vis la langue française. Quand est-ce que d'où est-ce que tu as appris la langue française? C'était quand? Et tu vas nous dire un peu si c'est possible. Tu es un des rédacteurs de la langue française, comme quoi tu es rédacteur au journal de l'internet igihe.com, igihe.com plutôt. Est-ce que donc tu vas nous dire aussi d'où est-ce que d'où se trouve donc votre audience? Votre audience se trouve où ici dans votre rédaction? Bon, d'abord, mon cursus académique, d'accord? C'est ce que vous avez demandé avant. Voilà. Ouais, j'ai appris la langue française depuis l'école primaire, parce que moi j'ai commencé à l'apprendre en 65 à l'école primaire, et en 72 je terminais mon école primaire. J'ai continué au Burundi dans la section lettres modernes. C'était où au primaire? Au primaire, c'était au Rwanda. J'ai été réfugié en 73 et je suis allé au Burundi. Ah oui. Et alors au Burundi, j'ai fait les lettres modernes. Et puis, j'ai été enseignante de français, bien sûr, pendant plus de 10 ans, 15 ans même. Arrivé au Rwanda, j'ai continué. J'ai licencié en lettres françaises, voilà, de l'université du Rwanda. Voyez-vous. Et puis depuis lors, j'ai fondé mon propre journal écrivant en français qui s'appelle. Vous pouvez répéter encore parce qu'il y a un problème de network. J'ai dit que en 2000, j'ai été licencié en lettres françaises. D'accord. De l'Université nationale du Rwanda. Voilà. Et j'ai immédiatement fondé mon propre journal, Les Points Focaux. Points Focaux. C'est un journal d'analyse écrivant en français seulement. Le journal existe encore maintenant, aujourd'hui? Oui, il existe, oui. Oui. Et alors, ce n'est qu'après, vraiment bien après, en 2012, que j'ai été pressenti rédacteur en chef de la section française de igihe.com, ou .com, comme tu dis. Alors, vous parlez de mon audience. Votre audience, c'est qui vous suivent jour à jour? Jour à jour, je vous apprends qu'avec la section française de igihe.com, j'ai 5000 visiteurs par jour. Donc, il y a 5000 personnes qui me lisent chaque jour. Chaque jour. Ouais. Et ils sont essentiellement des gens de la diaspora rwandaise. Et tu comptes de moi quand même, y compris moi? Eh bien, vous n'êtes pas de la diaspora, vous êtes vraiment rwandais local. Donc, tu étais au diaspora, peut-être que tu vas arriver aussi au lecteur interne, n'est-ce pas? Ce n'est pas ce que j'ai dit. Je dis que essentiellement ceux qui me lisent sont de la diaspora rwandaise, de Belgique, de Canada, de France, tout ça partout. Évidemment. Mais il y a également une frange de gens assez âgés qui me lisent ici au Rwanda, des gens qui ont vraiment fait leurs études en français. Assez âgés, ce qui peut signifier que pour la jeunesse, ils sont un peu perdus. C'est ce que tu veux dire, n'est-ce pas? Oui, ça j'ose le dire. Les jeunes gens qui entre 30 et 18 ans, vraiment ça, ce n'est pas mon audience, ce n'est pas mon lectorat. C'est pour cela que je vous disais que, en fait, depuis que la langue a été promue, tout le monde qui avait l'engouement d'apprendre le français, il n'a plus fait ça. Et alors, et puis
avec la volonté politique qu'on a mis à la promotion de l'anglais, eh bien, comme c'est déjà une langue facile à apprendre, les jeunes gens actuels n'ont pas appris. N'ont pas appris le français. Est-ce que je vais, avant qu'on peut clôturer votre intervention, j'aimerais vous demander quels sont les conseils que tu peux donner aux agents de l'académie académique du Rwanda pour promouvoir la langue française de plus. Qu'est-ce que tu peux donner comme avis dans l'éducation? Le seul avis que je peux donner, c'est qu'il puisse y avoir une société civile assez engagée dans la promotion de la lecture et que on favorise autant l'anglais que le français dans les livres qui seront dans des centres culturels qui seront faits. Mais sinon, c'est la seule façon pour voir la langue française. Et alors, il doit y avoir aussi des gens bénévoles, possiblement, mais qui tiennent vraiment à faire beaucoup d'activités culturelles en langue française. C'est cela. Ouais. Merci beaucoup d'avoir cette intervention. Merci de parler avec Bwiza.com et Bwiza TV. Donc, avant que nous préparions une rencontre ou bien une interview face à face, nous vous remercions tout d'abord, mon ami Jovin. Merci à vous autant et bonne journée. Que Dieu vous bénisse. À vous. Ku musozo w'iki kiganiro twashimira Muzehe Jove ni umwanditsi mukuru w'ururimi rw'igifaransa ku kinyamakuru igihe.com. urumva tuvuganye n'umuntu wabikoze arabyigisha atubwira urugendo rwabyo yabitangiriyemo, tuzanashaka umwanya wo kumuganiriza ku buryo bw'umwihariko maze nzakohereza kugira ngo muganire. Icyo numvise muri icyo kiganiro mujyanye nuko Jove nubwo nawe ari umuntu w'impuguke mu gifaransa plutôt yarakize aranakigisha ariko nawe yemera ko igifaransa ari ururimi rugoye. N'ubundi wenda twasa n'abagana ku buryo bwo gusobanurira abantu batumva igifaransa mu byinshi yagiye atubwira. Twamubajije ku bijyanye n'uburyo uyu munsi yizihije umunsi ururimi rw'igifaransa, umunsi mpuzamahanga w'igifaransa. Atubwira ko marerezuma bisa nk'aho ari ibintu biba bigaragara mu nyandiko gusa officiel n'ikintu nk'ibyo ngako utayibona, wenda hari ntabwo yavuze ku cya COVID-19 n'iki byose, ariko atubwira ko ubundi ibyo birori bisa nk'aho bidakunze kubaho mu Rwanda, ariko anavuga ururimi rw'igifaransa rwakunze kugenda ruhura narwo, harimo nko kuba icyongereza kirutishwa ururimi rw'igifaransa muri gahunda zitandukanye z'ubuyobozi bw'u Rwanda. Uzayibona tuvuga igifaransa kiremewe, ariko nko mu nyandiko twita yellow paper zikunda gusohoka muri cabinet, ntabwo turabona cabinet yanditse mu gifaransa, ntabwo ari kenshi. Birashoboka ko yaba yarabayeho, ndumva bishoboka mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ndumva bitekereje, ariko si kenshi. Byumvikane ko icyo korano kibaza hagiye gukorwa buri myanzuro ya cabinet mu ndimi zose harimo n'igiswahili zemewe mu Rwanda, byagenda gute? Ariko gihe ntabwo ngiye kujya muri uko kuvuga ngo byagenda gute, uko byagenda nyine nuko nguko byasohoka kandi birumvikana. Par exemple tujye kuri cabinet by'umwihariko kuba imyanzuro y'inama minisitiri yasohoka mu Kinyarwanda n'icyongereza, ariko se nk'ubu igifaransa cyagiye muri East African Community, umuntu w'i Nairobi, umutanzania, undi muntu wo muri Uganda araza kumenya niba harimo ibintu bijyanye n'iterambere, business n'ibintu nk'ibyo ngibyo mu bintu dukora byose. Igihugu nacyo gifite ibintu kihahombera cyo tudakoresha izi ndimi. Simbona impamvu rero impungenge za Jove nkuko nabivugaga mu kanya zitabera impungenge abantu bakwiye gushyiramo imbaraga kugira ngo izi ndimi zemewe zikoreshwe, haba muri societe civile, haba mu butegetsi bwite bwa leta. Yasabye ko habaho nka societe civile yateza imbere izi indimi cyangwa se gusoma, umuco wo gusoma ukarushaho kongerwamo imbaraga. Gusa nanone avuga ko abana b'iki gihe, abana b'abanyeshuri baprefera kwiga icyongereza kurusha igifaransa. Igifaransa kirakomeye, igifaransa ngo kirabagora cyane. Ubwo nanjye nibwiye ngo muteze umutego, ntureka nkubaze niba koko ururimi rw'igifaransa rukomeye kurusha icyongereza. Ahita bicaho akaronga, tugiye kureba za gisa ziba ziri mu gifaransa cyo gihugu. Nawe aremera ko ari ururimi rutoroshye kwiga. Ngaho za gisa zifite, yavuze ko icyongereza ushobora kukiga umwaka umwe ukaba ukivuga, ariko igifaransa atari ko byagenda. So urumva rero ntabwo sinzi uko, ntabwo wenda gukomera kw'igifaransa umuntu yaguheraho avuga ati wenda nibi, ariko leta nishyiramo imbaraga. Niba wenda urabona dufite n'umunyamabanga mukuru nyine wa WEF w'umunyarwanda, rwose turifuza nyakubahwa madamu Louise Mushikiwabo ndetse na guverinoma y'u Rwanda muri rusange kuba bifitemo inshingano ko twabona inyandiko zose zikaba itegeko. Niba hasohotse itangazo ururimi ota, igifaransa ikinyarwanda kikajya imbere bien sûr, ariko
indimi zose zigahabwa umwanya. Nimba koko bashaka kuzizamura baziteza imbere, bongere n'imfashanyigisho zituma zirushaho kwigwa kandi n'abana baziga bakaziga bishimye. Imfashanyigisho usanga nka za cartoon ziri mu gifaransa, sinzi ko wapfa kuzibona. Biriya bintu byashishikariza abana kwiyumvamo ururimi kurusha kuruta. Ibiganiro kuri televiziyo y'igihugu urareba ugasanga ntabwo ari byinshi bivuga ku rurimi bikoresha ururimi rw'igifaransa, ntabwo ari byinshi, ariko hari umusore umwe nyemona ni benshi cyangwa se bakunda kugikoresha kuri televiziyo y'u Rwanda, nibagiye uko yitwa, urumva. Ariko icyo navuga cyo nuko muri make ururimi rw'igifaransa rukwiye gushyirwamo imbaraga, ntibibe ku magambo cyangwa mu nyandiko gusa, tukaboneza nka kabineti nk'uko isohoka no mu gifaransa, urumva abafaransa bakayinjoyinga, ariko abantu bakanaba encouraged, bakabankuhaje yarwo, kuko ntabwo umuntu azavuka uyu munsi ngo yishyire mu gifaransa kirakomeye gusa, kandi nyamara ko atarwumva cyane. Nyamara Denis yo nakubwiraga ahangaha, reka nguhe nk'urugero njya kumenya igifaransa. Namaye igifaransa ahanini ntagikuye no mu mashuri, aho nkiri umwana i Butare, mu mujyi wa Butare iwacu hari ikintu bitaga extension universitaire. Iyo extension universitaire yari bibliothèque cyangwa se library yabonekagamo ibitabo byinshi. Rero nkaba nari abone, yari amafaranga nka 300 gutyo. Harabayantangiraga ntangira kwiga gusoma, kuko urumva mu ndimi hari ibintu kugisoma, urumva lecture, kukivuga parler, sibyo, n'ibindi bizamo nk'amagrammaire, amavocabulaire, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko utanavuga ngo ni byo kwihambiraho gusa mu buryo academique ainsi de suite, ahubwo iyo bimaze gukoreshwa muri societe, muri community, ni ibintu bwabyo byizana abantu bakabikoresha. Kandi ntekereza ko ururimi, kumenya indimi, yewe n'igishinwa kizaza, urumva kumenya indimi n'ubukungu. Iyo uri umuntu uvuga uti nagipari nkakora, oya no mu bucuruzi. Ese iyo wakiriye umukiriya wari kugutwara amasegonda 40 ngo umuhereje isukari, akaza ari umuzungu, akaza ari umuntu wenda ukurutse muri Gabo akoresha igifaransa, noneho ukamwakira mu isaha urinze gushaka utibanza wandike nk'urimo uvugisha umuntu ufite ubumuga bwo kutavuga, wese asaba abakiriya baba bagenda cyane. Ntabwo rero ibintu by'indimi ari politiki, ahubwo n'ubukungu. Umuntu uzi indimi nyinshi, Denis, aba afite n'ubukungu bwo kuzimenya no kuba yabasha kwirwanaho no kwikuraho undi atakwikura mu gihe ataruzi. Ariko twabivuga mu kanya gatambutse tunavuga ngo n'ikoranabuhanga ryarabizanye, byagufasha no kwiga ururimi kuri YouTube, kwiga ururimi kuri Google, muri porogaramu zigisha indimi, byose Denis birashoboka. Ariko umuntu akamenya indimi, harimo igifaransa uyu munsi turimo kwitsindagira muri aka kanya, cyangwa n'izi ruburike zikoresha izi ndimi zigatezwa imbere, zigahabwa inkunga, nk'izi ruburike za Bajovin ku gihe.com, ruburike za Bwiza kuri bwiza.com, n'ahandi bakoresha ururimi rw'igifaransa mu biganiro byabo. Nabonye na Top African News, iyo uyu munyamakuru ninde nawe akunze kugikoresha. So ndumva Denis twakomeza tujyana ku musozo, niba nta bindi bintu twaba twibagiwe, ariko tuvuga ngo abantu bagira umunsi mwiza wa francophone uyu munsi, niba nta kindi twakongeraho twaba twibagiwe. Reka tubasezere, ndumva nibyo, uretse inama ya nyuma twari dukomojeho mbere yo kuvugisha Jovin. Ni inama nyine yabereye muri Armenia, yashyizeho Louise Mushikiwabo. Biteganyijwe rero ko indi izaba mu mwaka utaha, izabera muri Tunisia mu kwezi kwa 12 k'uyu mwaka. Niba ibintu bikomeje kugenda neza, ntawe ubizi wenda ku bya COVID-19, ariko nk'uko twabibonye nka Commonwealth izabera mu Rwanda ishobora kuzaba mu buryo buri face to face. Nta n'uwashidikanya yuko ukurikijeho iterambere mu bijyanye na corona n'inkingo n'imiti n'ibintu nk'ibyo birimo kuganisha, twizere ko ino nama nayo izashobora gutungana. Gusa Denis, nk'akabazo k'amatsiko wenda nakubaza, ku gihe Louise Mushikiwabo amaze muri francophonie, hari ibishashi cyangwa kurabagirana ku gifaransa warababonye mu bagukikije nkaho ukoresha ururimi rw'igifaransa no mu kurwandika? David, naba nkubeshye pe, nta gishya rwose ndabona. Abantu bari bategereje yuko wenda bashobora kuzabona byinshi, ariko wenda mu ruhande rwa business twakunze kubona, urabona iyo centre culturel cyangwa igisa nacyo kigiye kunyura kubakwa, nabyo ni ikintu navuga ko kizagira uruhare cyane mu guteza imbere igifaransa. N'abarimu cyakoze bara francophonie ngo yaba yaratweje abarimu bo kwigisha. Voilà, urumva muri make nta muntu wavuga ko wenda hari byinshi wenda bitarashyirwa hanze, ariko kandi no gushakira umusaruro ku muntu utaramara n'imyaka ingahe ku buyobozi buno, ujya abanza kurwana na administration. Ni nacyo kibazo, ubundi naho ruzingiye, nicyo kintu Louise Mushikiwabo ari gukora. Arimo arasubiramo imikorere ya ruriya rwego. Hari abantu bamwe barimo baragenda bava mu butegetsi bwabo, abandi bajyamo, mbese arimo arakora amavugurura kugeza muri faze y'amavugurura. Ni ikintu kiba gikomeye cyane. Bityo rero abantu bakoresha ururimi rw'igifaransa, abarukunda, abarwifuza bikabagora kuba barumenya, tubifurije kugira ibihe byiza aho muherereye hose mu bihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa, kandi tubabwira ngo n'ubundi Bwiza.com na Bwiza TV cyangwa televiziyo ya Bwiza ikorera kuri YouTube tuzakomeza gushyira imbaraga
dushoboye kugira ngo turebe ko ibintu byagenda neza. Denis, bijyanye n'igifaransa ndumva rero twasoza muri aka kanya. Turakomeza kubwira benshi ngo bakomeze gukora subscribe cyangwa se s'abonner, gukora abonoma kuri konti yacu ya YouTube, ndetse gusharinga babyita guki partager, gukora partage y'inkuru zacu tubagezaho. Noneho commentaire zo ni uburyo bwo gukomanta, byo ntacyo birajya gusa. Like no kuvuga ngo ni aime, kuba wakunze ibiganiro byacu, cyangwa se hari n'ibyo wenda utakunze byose ukabigaragaza mu kudukurikira. Turabashimiye cyane rero. Ikiganiro Isanzure ni ku wundi munsi tugitegura, ni ikiganiro kiboneka mu buryo butandukanye kuri Bwiza TV. Navuga ngo Denis, merci beaucoup pour avoir participé dans son programme. Merci à toi aussi. Merci aussi. Que Dieu vous bénisse. Et à toi aussi. À bientôt. À bientôt.